Girango rero iyo minsi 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 y'umugeni uri gutambagira niko babyise ngo nubukwe bantu bagapfa tubuze kubigarukaho bari kuvuga umukobwa yitwa Mutoni Munyagisenyi Mutoni waguye mu iyi kampanye ariko hari abantu batubwiye na abantu barimo bambwira bati niba uko ari byo mujye mutubwira amakuru uko y'ukuri n'abantu bari bahari hano babyiye banwe mwizerwa rero nubwo uri kuvuga ngo ni umuntu umwe ati ntabwo ari umuntu umwe simbizi rimwe mu bizi kuko wenda mwahageze icyo twabonye leta yatangaje umuntu umwe n'abandi 37 bavuga bo bane niba ari bane ngo bakomeretse bikambije cyangwa se bababaye bikabije ariko baravuga ati hari uwambwiye ati hari umusaza niba ngo yaraguye mu cyobo naye ngo bitabirangira ngo aho bari kubyiganira niba byaragenze gute atariko ntabwo ari umwe ni benshi n'abandi benshi ubwo wenda amakuru nayo azagenda amenyekana reka tube tubifashe nk'aho ari uwo ngo ariko niba muvuga ko bitari byo gusa ariko nanone hari ikintu nanone nkibaza uyu munsi turabize kugarukaho ibyo ni nabyo abantu bavuga iyi nesheke ikomeye cyane kugira ngo abantu bajye hariya bahagwe banahakomerekere sibyo izo dodani zari zituma abantu bapfa bahera umwuka biraterwa n'iki nizihe mpamvu reka mbibutse arabavuga bati ni maka barahagwa ariko niba maka bahagwa ahubwo mwakwibajije impamvu bahagwa ikibeho ntibahagwa ikibeho kwa nyina wa jam kwa ikibeho aho Bikira Mariya yabonekeye abanyarwanda babwira ibigiye kuba na n'ubu ngubu amahanga yose arakorana ku munsi wo kujya ikibakaza uzi ko abakecuru n'abasaza baturuka buriya za Gisenyi hari igihe baturukagayo bakaza n'amaguru bakagera Kibeho bagiye gusenga kuri uriya munsi bo baba ari na benshi ubyumve ariyo mpamvu bavugaga ati impamvu FPR iba yakomatanyije abantu bo hirya no hino kugira babe benshi no kugira ngo nuko bavuze ngo Kagame ngo ni impanga yezu no kugira ngo nawe ayigayige Kibeho reka da burya hari ibitagereranywa nimukajya mupfa kugereranya ibintu uwavuze biriya bintu aho ari azagenda apfukame amare nk'icyumweru aryamye mu muvure kuko Yezu yari ari mu muvure nawe azamwereka ati rwose ndababaye kubera ko navuze nagereranyije ibitagereranywa nawe ibyo yavuze ngira ngo natabyihana Imana izabimuhanira nta manga ya Yezu sibyo Kibeho ntabagwayo kandi aba ari umubyigano haba hari byinshi ariko niho mugomba kubonera ko hari imbaraga zigiye zinyuranye sibyo abantu baragwa hariya kubera iki turi buze rero kugenda tubikarukaho muri iki kiganiro cyacu z'uyu munsi ngira ngo mwumvise Ngororero mva za Muhanga hose ko bagize ho hari amakuru ahari mashya yuko hari abandi baba bahaguye turagenda nabyo tubigarukaho muri iki kiganiro muri kugezwaho nanjye aho turi kumwe hano abaza badutuka rero bati ibi ngibi n'ibi nta kibazo tutsi ku mugani ntawe byishe nta nicyo bigize burya bibari uko wenda niko bitekerezo byawe okay tubahaye ikaze rero mu biganiro byacu muri mu Rwanda mwese turi kumwe hano mu Rwanda reka njye mpera ku icyo ngicyo hari abavuga ngo ni ngumye mbe yabeye hirya no hino ngo nzerera isi ngo narahunzoya oya rwose reka mbabwire yuko burya icyo kiri mu byo ntanasaba Imana sibyo ntabwo mvuga ko abahunze hari icyo mbagaya cyangwa se umuntu guhunga wese ni biterwa n'impamvu burya ubuzima bwose tuzaba mu mwisi Imana ibifite uburyo agiye buteganya cyangwa uko byagiye bugenda none urahunga ejo ugahunga ukaba umuntu ukomeye urafungwa ejo ugafungura ukaba umuntu ukomeye uba umuntu ukomeye ejo ukaba umuntu wo hasi abantu bagenda bakandagiraho bakubita imigeri abacungagereza bagushoreza ikibuno cy'imbunda wari generali atari no kukwegera ibyo ni ku isi iteye ikaze rero mu Rwanda mwese hirya no hino mwiyingira ngo turi kuko n'igihe cyiza barabihuje kiki amasaka yabaga atangiye kugira n'ibi bihe ndumva amasaka yabaga atangiye kuzana icyo bitaga inkamuri
nizere ko iyo amasaka bariho nibura uwo mugeni muba muri kugenda muri kunywa n'inkamure mumuherekeza mu nk'inkamure buze muri kunywa gakoma muri kunywa iki ntago rero ari ibintu byoroshye kuri ibi ngibi mukomero hirya no hino mu ntara ntibiboroheye benshi muraduhamagara hari impamvu mwinshi bajye batubwira bati arabatubwira bati tujye kubera impamvu zinize arabitubwira hasi tujye kubera impamvu zinize ari impamvu nagiye numva zigiye zinyuranye akavuga bati namwe rwose mujye mubireba n'impamvu okay turi buze nanone kuzigarukaho tuza rero bari mu bihugu duturanye hano muri Afrika muri hano muri Burayi Afrika Burayi Kongo Burundi Majyaruguru y'u Rwanda Uganda ndetse hari no hirya hino muri Tanzania za Malawi Zambia hakurya muri Kenya Afrika Decide n'ahandi mwese mukomere turi kumwe kandi turabakurikira mu Burayi ntago tubibagiwe cyane cyane Belgique turabashuhuje cyane muradukurikira turabibona Belgique za France America ku isonga mukomere cyane bantu banje nshuti zanje muri leta zunze ubumwe za America kandi mukomere namwe bo muri Australia umunsi namwe tugaya turabagaye ano muri Australia ngo kubera ko mba nambaye ishapure harababimbwiye nkanabanza aho ntuza ntabwo musenga ntimwemera Imana nta nubwo munazi impamvu yayo mujye mureba mukurikire hari n'inkotanyi nyinshi ziri hano mu gihugu ngo ngo ishapure nuko agishyira mwishyizemo turashya namwe murashya koko nizere ko nta muntu wo muri opposition utwikwa n'ishapure yanjye ahubwo mujye mureba imbaraga ziba ziri hano zisengesha nuko rero simbasuhuje se mukomere cyane nanjye mujye munsuhuza muri commentaire ndetse munanyandikira akamenyetso ko guteranya 157 783 144 144 aho tuzajya tuganira twungurana ibitekerezo 783 144 144 cyangwa ugashyiraho code akamenyetso ko guteranya 157 183 144 144 iyo ni MTN tuzayitiranya n'izindi MTN ushobora gukoraho udutera inkunga ubishaka ikaba ya MTN Mobile Money ushaka kutwandikira kuri WhatsApp nayo katwandikiraho ushaka kugira icyo watwungana watuganiriza wadutuma ku bantu bafunze nkuko twabyemeje n'ibindi cyase ku bandi banyarwanda mukatubwira muti rwose mugere kuri aba bose tubashe kuganira okay ikaze rero mwese hano turakigarukira kuri ibyo bintu by'amatora ibyo bintu turiho hano ngira ngo tubikozeho mu buryo bwinshi hari ikintu bita umugisha burya hanini ikintu kiremo umugisha burya kenshi ntago gikunda kubamo ibyago burya ibyago nabyo bizanwa n'ibibazo buriya nibaza ko uriya mubare w'abantu benshi nibyo nakunze kugarukaho buriya iyo biza kuba ari nk'irindi shyaka ryagiyemo nabyo rikajyamo bikajyamo hashingiye kuri komisiyo y'amatora igi imeze nkurikiye inzitizi yagiye ishyiraho cyangwa se ibindi yagiye ishyiraho byose hakagira uwagize kariya kabazo deje ishyaka bakagombye kuvuga bati ntabwo mwateganyije umutekano w'abayoboke ntabwo mwateguye ibintu bimeze neza gutya kuko mpita mbyibukira hehe mu byibuke niba ari Rwigara niba ari Ndendagira muri komantere muze kunyibutsa sinzi umuntu wubatse baravuga ngo inzu ye ngo yari kubaka ngo etaje ngo niba yarahimye ku bafundi niba arabubakaga niba ari umukingo baguyeho kuko ibyo ngo ntiyateganyije uburyo izo mpanuka zagenda gute none ari ibyo ndakubwiza ukuri y'abarundi utari bariya bariya bafite ije amatora babaye amaze ku kampani bari kwifunga bakavuga bati ntabwo mwateganyije umutekano w'abakandida n'ibiki n'abagomba kwiyamamaza kuba batangiye gupfa muri buriya buryo kuko unanashingiye ku byo bavuga abantu 37 bati bane bakomeretse bikabije umwe yapfuye uri kubyumva icyo kintu ari ikintu gikomeye njye nkunda kuvuga ibintu banatangaje ubwo bitangarije iyo baceceka buriya babishaka bagaceceka nta nubwo byari kuvugwa kuko bari gutangazamakuru hari n'iryabo twari kumwari kubyumva mukabyumva ariko wo kugira ngo byitangarize mwakoze ko mwabitangaje twizere yuko hari ikintu kigomba gukorwa kuri iriya miryango ariko wagiye aba yagiye mutoni niba ari umutoni niba ari nde wahaguye ubwo nuko nyine
n'abandi bagiriye isanganya urumva abantu ni benshi cyane bo aba tukibaza rero tuti ese mu byukuri uriya niho mubare mwinshi mu Rwanda uhura kugira ngo abantu bapfe muri ruya rwego ikibeho kubera iki nta muntu wapfa sinifuza ko hari wapfa hato atazagira n'ugejeje ubundi agategaye igisaso cyakanigira nk'umuntu ngo dore naho bapfuye ntibikabe ntibikabe ariko ku makuru dufite uyu munsi nkuko nta uragukibeho ari imbaraga z'Imana cyo ni cya mbere ikindi kandi ikintu cyose cyose uzajyamo abantu baravuga ngo bari abahajya nta gahato kuri media ariko turabizi uko bigenda tutanga ingero se rero bino ministeri y'ubutegetsi bw'igihugu hari ndumva ariyo Minaloc iherutse kuvuga ko iyi kampanye cyangwa se irabyita kampanye ariko babyitse ko ari ubukwe bari gutegura cyangwa se bari bivuge gutyo ibikorwa byose bizakomeza nta uzabangamirwa ese mu by'ukuri tuvuga nka kampanye yabaye ku cyumweru insengero za hariya barasenze insengero zaho barasenze siho ntuye ariko turakura amakuru yuko ari insengero zafunzwe zitasenze abantu batagiye mu nsengero ngo basenge se bajya gusengera nubabereye kampanye ndetse nanabyumvise ati kubera ko hari n'abajya bavuga ati kubera amato izi kampanye niho igihe cyo gusenga kizagihinduka kigeri itangiriye isaha nabyo ntabwo ari byo ntabwo kampanye iyo ari yo yose bya bindi mvugane ni ukwemera dufite mu iki gihugu kurajegajega kubera iki kubera abo twita abihaye Imana cyangwa se ubundi rega bajye banahindura njye mbona ahanini Imana irakwiha nakubwira abantu ko Imana ikwiha burya kugira ngo wihe Imana itakwihaye irakuzika kujonjora yegura urayiha ariko nayo iba yabanje kukwiha ikakwifatirika kuzana ikintu mujye mukizirikana ko ndakina ariko kiba kimeze abanyarwandakazi rero bakunzi bacu cyangwa se banywanyi bacu iki ntago kuvuga ngo amatora agiye kubaho cyangwa se ikinamico cyangwa se ibindi bikorwa bya runaka bikabangamira ukwemera ntago ibyo ngibyo bikwiye sibyo ntago ibyo ngibyo bikwiye ubundi kujya kampanye ziba ku cyumweru kandi tuzi neza ko abaturage b'abanyarwanda 70 na banga ari abakristo kandi uzi ko aribo bagomba kuzaza muri mw'ibyo ngibyo ubwo urumva nta kubangama kubayeho none se niba kampanye yabaye ku cyumweru asenga abakatolike ku cyumweru hasenga abadivant nako abaproso asenga abadpr badini menshi asenga ku cyumweru ku gatandatu agasenga abadivantiste gusa ku gatanu agasenga abayisilamu ariko nabo buriya abayisilamu ntabwo babyita ko ari ugusenga ku gatanu kuko nabo ubona ko benshi babibereye mu kazi ubwo bafite isaha wenda bajya kubigiriraho ariko ku cyumweru burya ni umunsi ukomeye ushingiye yuko igihugu cy'u Rwanda abaturage barenga 80 na banga cyangwa se na za 90 ari abakristo katolika ikabigejeje no muri za 56 cyangwa banarenga ni benshi katolika none umbwira kujya gukoresha kampanye ku cyumweru urumva ko amadini yawo ngaho urumva ko bizagenda nubwo nta muntu waza bitubwira ati byagenze gutya ariko natwe twabyiyumvisha ko arabaje batubwira ati amadini yarafunze kuko urabona mu turere nko ku cyumweru uturere bita Rubavu Rutsiro na Nyabihu utwo turere tugomba guhurira Nyabihu muri ya murenge wanaguyemo abantu bakakomereka aba bakristo bose bari aho ngaho urumva ko biragenda kwa kwemera kurabangamiwe uziko muri Kongo nibyo nyamvuga ngo hari umuntu twari turimo turi kuganira ariko ndashaka kuzabigaruka ni we yambwiraga ati uziko musenyeri wa Kongo
kardinali wa hahari ni wari kardinali musa wena sikire mu 23 avuga ngo iki iko mu Rwanda ntekereza ko ntago yashyigikira inyeshi cyangwa ntashyigikira ati opposition yahagombye kugira gute ewe nta navugira n'abazunguza cyangwa se abantu bababaye musenyeri umwe nemera nkunda kuvuga ndamwemera uriya musaza nzakamwita uri muri retraite kusi kuri retraite neza nzakamwita n'uriya naramukunze no umuntu w'umugabo nibura ari mu bantu bihaye imana muri kiliziya gatulika bahagurutse avugira abantu babanyururu ko bari mu kaga ko bakennye n'umudirekiteri wari uri muri gereza ya Miyove avuga ko bababaye Directeur uko byaje kugera ntawo ziyari cyangwa se nawo ziyari barakumye mu kacyaje yagenze gute RCS ntiyaje ivuguruza nzaka musenyeri ngo arabeshye waza no kuba ko yabeshyaga twari tubese ubuzima babayemo kubera iki se kiriziya yose itaje ngo yigeze ati bibi ntago ari byari ko yari yavuza nka musenyeri bose rero bakora gutyo bakavuga ati ikibi ni ikibi ntago kiriziya nimwe itunganye yubakiye ku ntumwa cyangwa se ishingiye ku ntumwa kuza kuvuguruza ibyayo rero Niba mwasingaga none nti muri busenge umuntu kubuza gusera hakubuza gusa. Erege ibi bintu byanapfiriye hehe. Ari byo mbabwira nti aba bantu sinzi ikintu bapfa no gusenga. Gusenga. Ku cyumweru akenshi umujyi wa Kigali wateguye icyo bita siporo. Sibyo. Umujyi wa Kigali wateguye siporo. Siporo ku cyumweru uzari hari ugenda ugasanga imihanda myinshi irafunze ku cyumweru no wakagombye kujya gusenga kubera ntuzabona inyuzi imodoka bizagenda gute uzagenda muri zo obstacle ntabwo rero ngo yagombye kuba kuki se batayitegura undi munsi wenda bavuga bati kuwa gatanu nyuma ya saa sita nta kazi cyangwa se kuwa gatanu uyu munsi ahubwo bagategura ku cyumweru kandi bazikoraho abantu bagombye kujya gusenga ahubwo abantu ugasanga ngo ahubwo iyo bajya gusenga bagiye muri siporo barirukanka bagira gute nabyo biri mu bintu bibi birangaza cyangwa se biki siporo ushobora kuyikora ku giti cyawe cyangwa se mukayikora ngo mwishe cyangwa se siporo igakorwa n'abakozi bakavuga bati isaha nini ya siporo ni urugero ariko ku cyumweru bati mu gitondo mujye wasaba abantu bose birema uretse ko bitavuza abasenga kujya gusenga n'abakora kujya gusenga umuntu akiprogramma ku giti cye ariko nabyo ndi kukubwira ngo nabyo bishobora kuba biri muri zo obstacle nibyo rero twavugaga tuti ibi bintu nabyo bigenda bibangamira ukwemera Ese bigenda bibangamira amadini nabyo ntago bikwiye sindi umuvugizi w'amadini ariko nibura umunyedi ni myabarizwamo nange ndasenga byo turabireba twigarukira urubavu abaturage turaganira umwe arambwiye ati mwizerwa rero turagukurikira ibiganiro byawe turaganira hari wambwiye ati ngiwe ahantu nagiye kubera ko ngindi muri FPL mbamo numva ngomba kujya gukurikira imigabo n'imigambi cyawe umukandida ati twumve ko ari ibishya cyangwa se ari ibindi bishya cyagomba kutugezaho twaganiriye avuga ati ngiye nyirimo ndamubaza nti muri make se ko wagiye ugakurikira ni igihe cy'igishya wakurikiye ati cyo nakurikiye nuko tugomba gusananira ibyagezweho cyangwa se ibyo twagize tukabikomeza ariko nta kindi navuga se ariko kuko iyo witegereje usanga mu baturage se si wowe simbona abaturage muturanye bararira ibyo ati ibyo ngibyo turabibona ariko iyo tugiye nk'ariya tugenda nibura ngo twumve ko hari ikindi gishya cyagombye kuba kirimo kizamo wenda niba tuzoroherezwa muri ibi nibi ariko nta gahunda nshya tubona uretse zisanzwe no kuvuga rero ko niba gahunda zisanzwe za FPL ariko zigomba gukomeza ndakubwira ko abaturage muracyari mu bibazo ubundi cyo umukandida agombye gukora ni igihe tugarutse ku icyo ngicyo niho ko ari kwiyamamaza uretse ko ngiye atari ko mbyita kubera ko bazi neza ko ntawe bahanganye nawe nta n'ikintu azavuga gishya uzakivuga se ngo kivuguruze nde kivuguruze nde uri ugenda akicara mu ntebe ugasanga ari mu ntebe wenyine se oya ntacyo we ni ikipe yonyine iri mu kibuga yonyine hariho guhangana gukomeye araza akavuga ati ibi ngibi ntitwabikoze neza banyarwanda banyarwandakazi ibi ntitwabikoze neza kubera ko ingengo y'imari yabaye nkeya amafaranga y'igihugu byagenze gutya na gutya uri nakavuga ati impamvu byagenze gutya bitakozwe ni ukubera mu ibyo amafaranga y'igihugu hawe yabashimuzi n'ibiki ibintu byinshi akagenda mukaba muri guhangana
muki muri kugenda muhangana mu bitekerezo buri wese avuga ati ibi nibi ngiye ndabibona gutya nawe ariko kubera ko nta uhanganye nawe uzagenda ubidondo bikanyu kushaka tangira uvuga uti abaturage bakwibamwe ati tuzabavuna witangira uvugira abo muhanganye mu rugamba nibiki umwati tuzabavuna mfitize nzaba ngiye sinjye ubivuze ariko nzaba mpari ibyo rero ntago ibyo mbabwire ngo baturage kiba gicenewe nukumva ibintu bishya bizakorerwa hazava amategeko ya naya yarabangamye hari uwambwiye none nanone uwo ngo uwambwiye ati naringiye yo nkuko nko gushyigikira umukandida wacu twagaragate abaturage tureshanda no mu Rwanda bakanahamagara n'ibiki byose hari uwambwiye ati njye nagiye nikoreye umukagato w'ibipapuro w'ibibazo ngomba kugenda ziko umukandida ari buze akatugezaho imigabo n'imigambi nanjye nkamugezaho icyakagombye gukorwa kugira ngo abaturage tumererwe neza nanjye ngatanga igitekerezo ati njye nari nateganyije n'ibyo nahagombye kujyana nkabigezaho ngomba kubigeza nkabyubahiriza nti dore ibi nanjye mu musanzu wanjye nahagombye kubaka igihugu ati ariko nta muturage wahawe ijambo nibura ngo agire icyo abaza umukandida cyangwa ati nta nicyo numvise muri make batubwiye uretse ibisanzwe gusa tugomba kurwubaka n'ibindi ubundi byo arigendera ubu ngubu ni umuturage wa kabiri we urumva ko abo babiri bagiyeyo mu by'ukuri bafite ikibajyanye abo twajya kuko umwe aravuga ati ni ukugenda ngiye undi none ati aba undi si n'umwe ni benshi ati jyewe baduhinzemo kandi ntabwo twari kujya kubangira baduhinzemo bati mugomba kujya gushyigikira umukandida FPR Inkotanyi ati kugipfunsi ati mugende babazindukamo mu masaha y'ijoro urumva abantu baturutse za Rutsiro abantu baturutse zanye urumva akarere kurukagara murakazi akarere ni kanini hari abantu umva akarere wenda reka kubera ko abantu bataba mu Rwanda buriya nka prefecture ya Kibuye ikitwa prefecture ya Kibuye kigizwe n'akarere ka Rutsiro na igizwe n'uturere dutatu ubungubu akarere ka Rutsiro akarere ka Nyamasheke n'akarere ka Karongi na Rusizi ni tune oya no pardon aho ngaho twokwibeshya prefecture ya Kibuye igizwe ahubwo n'akarere ka Karongi n'akarere ka Rutsiro niyo prefecture ya Kibuye ya kera uretse agace gatoya kaje kazaho gatoya kari kuri Gikongoro ya kera kiswe umurenge wa Mutuntu niko kaje nanone kinobeka ku karere ka Karongi naho kantu kiyongereyeho ariko nanone havaho ikindi gice kiragenda kiyongera igice wenda kirya urabona iyo ugeze nko kuri za Mugonero buri gice cya Mugonero cyari ku Kibuye icyari prefecture ya Rwamagana ya Rwamatamu nako commune ya Rwamatamu cyaragiye kiyongera kuri ku karere kiyongera nko ku kitwa Gacyangugu ya kera gihita kigenda gifata akarere ka Nyamasheke no kuvuga ngo kitwa Gacyangugu kigizwe n'uturere tubiri ariko akarere ka Rusizi n'akarere ka Nyamasheke kaza kagahita gahitana komine ya Rwamatamu nta byumvise ko uturere tumeze no kuvuga ngo ikintu bita karere rero kamwe ni cya kabiri cya prefecture ya kera hiyongereha kandi kantu uturere tubiri noneho tukaba uturere dutatu noneho urumva ko ari hafi iki ari hafi prefecture ya kera he ni ikintu noneho ngaho ibaze rero kugira ngo prefecture ya kera yose igombe guteranira ahantu hamwe kandi bisabe ko abantu bo mwiyo prefecture bose bazajya kureba umuntu wahagiye aho ngaho urumva koko ari akaga gakomeye hari cyabayeho cyakoze tutagi kwirengagiza nanone abaturage bambwiye bati kuza hari abaje birwanyeho bamwe bitegeye abandi bagiye n'amaguru wenda bite naho baturuka atariko hari n'abaje mu mamodoka bageze atariko ati Kagame yamaze kuvuga yuko ati buri wese yigire mu bye ati ubu kampanye narangiye buri wese yigire mu bye twese yaciye ahangajya ahangaha ati noneho hari n'abategereje za modoka zari zaba kuyuzagomba kuvuga baraziheba bagenda batsubira iwabo n'amaguru bararabagenda ijoro bwira ahantu wiriwe era mu gitondo kugeza nijoro ukaza gusubira n'amaguru nta faranga ryo kurya ntako kurya
nta muturanyi urumva koko he kaho mbira kuko nawe utagira ntagereranye kandi mwibuke ko abo bantu mu buryo bantaje rukumva ko bajyabwa mugende imodoka wenda zirahari mugende bapakira ariko ntibabagarure harabagiye nanone batabishakaga bakaharabagiye kugitsure batese n'inzu utagiye ukamenya ko utagiyeyo ejo bundi giri nka bizagenda bite ejo bundi nzajya kwaka icyangombwa cy'ubutaka bazambwira ati genda ujye kucyaka ejo bundi ibi n'ibi n'ibi hari abaturage bikiri higeze gutera inzara intoki zira gwa bintu biruma n'ibyo byose ngo barabafasha uwitwa imbera kuri yajya ati mugende ishyaka ryanyu ribafashe genda ishyaka ryanyu ribafashe nta kintu tubega tubafasha ubwo rero ni ukuvuga ngo iyo bagushyize umudugudu iyo yakumenye ko utigeze ujyayo urumva ukuntu bizagenda nyuma ariko ni bya bindi nyine by'abanyarwanda cyacyotsi cyacyuka cyaterabwoba bwabwo uraterwa urakora iterabwoba n'uwo wabukorewe nawe akavugira dutandukanye n'abanyakenya abanyakenya bo baravuga bati ibingibi ntabwo tubishaka kuhingi biradupenaliza bagakora ibingibi bakereka ubutegetsi kugeza ubwo ruto yemera akayamanika ati uyu munsi nshaka kuganira namwe uko byagenda kose ariko abanyarwanda sinzi ikibazo bafite kugira ngo icyo umutegetsi ababwiye bose hari numva ngo ko ari guhera hari ku bwami amenya ari ibintu byabakurikiyemo biba muri jene zabo ariko nanone ikibi cy'abanyarwanda ni uko ari bakari mu nda bambitse mu nda bahisha mu nda ibintu bakabibana ejo wakumva ibintu byagenze gutya ukabona abantu bose babaye babi abayaba ukuntu byahinduye isura ibyo nibyo mvuga ntidukwiriye guharanira demokarasi nyayo kugira ngo kujya tubika abantu mwo ubugome mu mutima badashobora kugaragaza ibibari inyuma igihe cyose uko ibintu bimeze kugira ngo bashishikarize ibitekerezo byabo urumva rero abo bantu bagiye wagiye uvuga hato wagiye avuga ati dore depurasomira hari igenda nenda harimo n'abashukura burya ntabwo habura abantu bashukura bagiye kureba mu Rwanda uzanarebe ibyo mu Rwanda none bitandukanye n'ibyo abazungu ashobora gushanga umuntu hariya ari kugaragurika bakamunyuraho bakigendera cyangwa umuntu ari kurwana n'undi ati ibintu ibindi ahantu hari gushya akigendera ariko mu Rwanda iyo moto igonganye n'indi abantu baruzura bagakubita bakareba bagakanura amaso iyo umuntu arwanye n'undi abantu baraza nubwo batatabara ariko bakasukura icyo mu Rwanda baragikunda cyane hakaba hari abagiyeho kuba ari convenga bavuga bati ko turagiyeyo hakaba hari abagiyeho bari kwamamaza kubera ko wenda bahawe amafaranga bati ngo tugomba gufata iya mbere hakaba hari abagiyeho ku jisho n'abandi n'ibindi n'ibyiciro byinshi bigiye bitandukanye ariko ikintu gishobora kukwemeza yuko abantu bagiyeho neza bagiye ku bushake nuko hatabaho ibyo bintu by'uko avuga ngo icyo gitsure kiba akavuga bati hagiyeyo ubishaka ntekereza ko n'abayobozi ari abatajyayo bavuze ngo hagiyeyo babishaka reka nta wemereye kuvunika icya mbere nanone mugarukaho abanyarwanda kugeza iyi saha tunagaruke hariya muri Rubavu cyangwa turiya duce na Rutsiro na Nyabihu ni uduce tweza ibirayi cyane ibirayi muri iyi minsi twumvise ikibazo gikomeye kigendanye no kurumbya abaturage bavuga ati leta ikwiriye kugira ikidufasha barahinga ikirayi kikazamuka gutya kiriya ni ibice bitigeze mu buzima bwabo hakomeje kubaho biriya ni ibice byakomeje kubamo ubutaka bwiza bwagiye bwira guhera kera cyane hose igice cya Rutsiro cyagemuriraga burya amabanza ibirayi byinshi cyane ibirayi bagahaga bakamera neza ibirayi Gisenyusi yari ibirayi gusa igemura na za Kigali bigura makeya ariko kugera aho barumbya kane ngo bafite ifumbire mvaruganda bazanye inyongera musaruro ahubwo umusaruro urushaho kurumba nabyo niyo burya abaturage ntugire ngo ntibaba bareba kandi ntibaba bakurikira ibyo abenshi babarize babonaho ibintu bipfira kubera icyo uzana inyongera musaruro ahubwo umusaruro ukabura aho haba harimo rakine abaturage barashonje ntabwo umuturage ashobora gufata kuba atuye ku isongi ya prefegitire ngo aze ayigeze ku wenda wo centre cyangwa hagati cyangwa se ku iherezo ryayo kuko ngo wumve ko ashonje atariye yarimuwe nta ngurane yarasenyewe ntahabwa ibiza byaramusenyeye mbega muri macyo ureba nta kintu leta bavuga ngo yamukoreye ngo agiye gukurikira
wakire hari uzajyaho ko agiye kureba ngo yumve kugira ngo umutima we yumve ko ari cyo wamuhumuriza kubera ibibazo afite hari ujyaho kubera ko azi ko ari bubaze ntabona uko abaza ibyo byose ni ibintu bigize bite sibyo nibyo tubabwira tuti umuturage niba avuga ati ndababaye abagomba kumvwa niba umuturage ahangayitse afite ibimuhangayikije abagomba kumvwa kandi ndeka mbabwire amarira abaturage bafite muri uru Rwanda ubuke n'abaturage bafite muri uru Rwanda intambara abaturage bari kurwana nazo muri uru Rwanda ntago ari intambara zo kuvuga ngo mu by'ukuri basariye FPR ku buryo uko bahurura kuriya kuvuruga hurura umuntu waguteje ibibazo cyangwa se umuntu utagenera ku byifuzo byawe n'ibiki no nayirabizi niyo mpamvu yahagarikije abakandida bamwe niyo mpamvu yatumye abakandida bamwe nta utinyuka si kubyo niyo mpamvu yatumye nta mukandida ugaragara ugomba kujya kwiyamamaza igakumira abantu bose bya bindi nabwiye abantu nibyo mukora byose kuri komisiyo y'amatora ngo bandeba ngo bari muri komisiyo y'amatora icyo nzi nuko n'abangaba basizemo ibi naba basizemo n'abampayimana bari nabandi baramutse batsinze amatora na ba Frank batsinze amatora icyo nzi nuko agize uyatsindamo nawe ntiyabyemera ko yatsinze anabizi ko yatsinze ntiyavuga ngo natsinze abo nibo baba bashaka pe ntibabivuga turabizi ubushize uko byagenze kubera impamvu runaka ibintu by'udukingirizo yase byo gukingiriza kugira ngo ntabwo ari byo tuba dukwiye cyangwa se tuba twishimira cyangwa se tuba dukeneye icyo tuba dukeneye icyo tuba dukeneye ni iki ni amahoro nyayo kandi amahoro arambye banyarwanda kazi rero uti uriya muvundo abantu bagwamo ni muvundo kubera iki ku kiho abantu babatsindagi niba abantu bageze gute nabwiye ikintu cya mbere ikintu ni cyakujyanye ahantu ikindi kandi ni uburinzi buhari hariya nubwo umwuka wera kibeho ni uburinzi bwa nyagasani ni uburinzi bwa Bikira Mariya umubyeyi w'ijuru n'isi sibyo ni uburinzi bwa Yezu Kristu n'abamarayika butandukaniye na buriya burinzi buri hariya bw'isi uzegera gutya bati subirayo bakagusunika bakagira gute sibyo ikindi navugaga nti hariya ukuntu ibintu biba bimeze hari abavuga bati bari muri ntuza ntoya bari mu gice gitoya yego bashobora kukigira gitoya hariya ariko ntekereza ko ikibaho buriya batahagira hatoya bitewe umuntu yaburi yajya ashaka ariko ikibaho buriya bari bari gusumira bagenda begera aho igitambo cy'ukaristiya kirimo kiri gutambirwa ariko mu by'ukuri hariya ho barasumira bagira gute bararwa ariko ikiba gikwiriye hariya kubera ko ari ijambo riba ari kuvugwa n'ubundi ntabwo uko bizagenda kose bazegera ngo bazamubone kuko n'abahegereye ngira ngo bari kumurebera nk'imbere kure cyane n'abakameramani mba mbona bari nko muri metero 50 hari cyangwa se baba bari kureye icyo ngicyo rero nicyo bagombye kuvuga bati aho kugira ngo abaturage banigane bagira aho bamire bahera umwuka n'icyo araburira ibiti ni nabyo ngo barakwiriye kuno kugira hari abagombye kujya mu misozi bakestaraho byamiko ku buryo abaturage barambu ariko ibyo ngibyo ntabwo byashoboka kubera ko bagomba kubashyira hafi kugira ngo ubona ko bagiye bubaka utuntu tumeze nka ankro cyangwa se uturaro cyangwa se utuntu mbega ahantu bashobora kubara kuvuga ati umuntu ku wundi turamureba gutya kugira ngo hatagira umuntu wenda kubera sekirite kubera umutekano ahubwo murabona ko urinzwe pe uriya muri kubona urarinzwe kurusha uwo ngo wabo bandi bari kwiyamamaza bariya nta kintu nta by'umutekano nta kiki nibyo twavuga tuti ubundi umuntu niba ahagurutse ameze kuriya n'ubundi ubona ko hoko ariho ikintu kirenze abundi abakandida bose bakwiriye kurindirwa umutekano mu buryo bungana nta mukandida ugombye kuruta undi niba ko ari bari gutanga kandidatire mu buryo buri bwo kandi cyangwa se mu buryo bugenwe cyangwa se mu buryo bunoze hariya rero abaturage niba bateganyije bati rero abantu bari urumva aho gusohokera hazaba hamwe cyangwa se wenda habe habiri wenda abantu bashobora kuzasurira bari kubira ati barahize ndeko tumurebe cyangwa ziki
usanga barabyigana banaguye no mwo muvundo cyangwa se ariko abantu buryo bari ku misozi banareba buri wese araho ashobora kubona umwuka niba bavuga ngo abantu bapfuye kubera ko babura umwuka cyangwa se bapfuye kubera umubyigano nuko abaho n'ikibazo cyo kubyigana no kubura umwuka abantu babyigana gute ahantu ushobora kwestara mikoro wenda zikagira n'iriya yose abantu bakumva aho bari hose si icyo bari kumva ni iki si imigabo n'imigambi mikoro yumvikanira mu ntera ingana gute ku buryo amafaranga bafite batabyestara ku buryo abaturage bagenda bahana intera mu buryo bukenda bugaragara ku buryo nta uhitana undi cyangwa agiye ahubwo ni bya bintu nababwiye ngo cya kibazo cyo kuvuga ngo turi kurinda umutekano nitubegeranya gutya biratuma tubasha kujera situasiyo yahanga za nyungu z'umukandida zigete zirenga inyungu z'abaturage muri rusange kubera wa mutekano we icyo ngicyo nacyo kugira ngo abantu bacyumve gushyira ha abantu benshi ahantu hatoye bahagombye kujya muha ahantu hanini ntagira uza kungisha impaka cyangwa se kuvuga ngo ikibeho ntibapfa kandi naho baba begeranye hari muhatandukanye n'ahandi ni kwa nyina wa jambo bafite uburinzi bwaho muri rusange bwaho kandi umuturage aba yizanye aba yaturutse na kuruna nabyumve n'aba baturage baba bagendanye bose uko baziranye bagiye ahantu hamwe burya abana b'Imana barakundana cyane akababaje umugabo kamurenza impinga kimwe nako akababaje abagabo kabare iyo bafatikanyije rwo bose baba bagendanye hamwe baragendana bakagera mu nzira kumva ko agiye gusenga n'icyo ari n'aba bari angurira ngo iminsi bari kugenda rwose urumva ko aho bazaca mu rugo hari icyo bazagira banateganyije n'impambere gaburiye yarabiteguye neza amazi yatubwiye iki n'iki ibitekerezo none hano turi kubona tujye tunyarukira no hirya turi ikintu abantu baba batekereza kuri ibi bintu by'amatora hano hari uwo bita Valente turebe ibitekerezo bagenda bashyiraho hirya no hino kuri aya matora tunareba ibitekerezo by'abantu kuba batekereza Valente akaza ati FPR mu mwambaro w'intama kandi imbere ari bihehe yabitangiye mu rurimi rw'igifaransa aravuga ngo l'exercice électoral au Rwanda ne se réalise pas dans l'intérêt de garantir une gouvernance politique inclusive et transparente, mais une occasion trompeuse de Kagame de se faire une légitimité internationale au dos du peuple rwandais qui malmené par tous les moyens machiavétiques. Sibyo. Hano rero ni nkaho yakavuze yuko muri make ubigize ubaye nk'ubihinaho gakeya ni nko kuvuga ati wenda ni nka bya nizi kwa tusa naho twavugaga kwatira cyangwa se gukurura ubwinshi cyane bw'abaturage kugira ngo bigaragara hangaha ni nko kubyerekana ni nko kwiyerekana ni occasion internationale au dos du peuple ni nko ni mbega ni nko kugira ngo yereke isi yose ati mfite abashyigikiye mfite abantu ati ntago nubundi ntaba ndashyigikiye abantu bose buriya baza banshyigikiye barankunda ndakunzwe mu rwego mpuzamahanga ndakunzwe ariko ngira ngo ureba burya bareba cyangwa se abantu baba barakurikiye ati impamvu abantu bagomba kuza ari benshi bagashyiraho n'igitutu cyinshi hirya no hino kugira ngo mu rwego mpuzamahanga cyangwa se mu rwego rw'isi bavuga bati barashyigikiye niyo nakagamuze kumva yavuze ngo kuba abantu batora ijana ku ijana ati twabigiye ati ni gute abantu umuntu yatowe n'abantu 15% ku ijana cyangwa 30% ku ijana kumva ngo yabaye perezida ati se kubera iki waba yatowe atari kuba yatowe ijana ku ijana nibyo byo yarumva ngo ijana ku ijana none rero Valente akomeza avuga ngo maze iminsi mbona imizindaro ya FPR ikwirakwiza hose ko kwiyamamaza kwa Paul Kagame guhuruza imbaga ejo bundi imusanze bati 350 by'abantu baje kwitabira kwiyamamaza k'umukandida wabo i Rubavu 150 nibyo byari baserutse kuza kwakira umukandida wabo ahubwo nanagereranyije aba ni bakeye ukurikije kampanye nikerekana ibyo nanavuze nti ahubwo abanyarwanda harimo bari ku rwego aho kuvuga ati ibingibi rwose natwe harimo abavuga bati ibingibi reka ntabyo tujyamo aba ni bakeya kumva ngo 150 mu turere dutatu nabyo ntabwo wavuga ko ari benshi
ntabwo kuko yararimo abana arimo ibiki byose n'ibi none rero uretse ko niyo mibare iba ari imihimbano kuko ahabera iyo myiyerekano ya Kagame ari ahantu bwaho haba hadashobora guteranira imbaga ingana gutyo ariko ikidashidikanywaho ni ubwinshi bw'abaturage baba bahurijwe mu byo twita mu byo nita kuza guta igihe cyabo mu ikinamico ryitwa kwiyamamaza ukwe iyo ni igitekerezo turi gusoma cya vakante reka nisobanurire neza icya mbere ikitwa amatora nta kibaho kuko impamvu ngenderwaho ngo habe amatora hari icyo bita condition élémentaire pour l'organisation transparente des élections libres et inclusives nuko haba hagomba kuba irushanwa icyo bita compétition cyangwa icyo bita course électorale nta usiganwa wenyine ibi nibyo bita amatora amatora subundi ni iki si compétition se nyine nubundi aho koza amatora nta compétition wabyihora kugira ngo aya mafaranga nibyo navuze nti burari gena nashatse gutekereza kwiyamamaza ariko nkavuga nti ndamutse naniyamamaje ngiye kubera ko abanyarwanda benshi tuba banzi cyangwa se niki chatse nshobora no kuvuga nti ngiye sinzi yamamaza amafaranga yo kuzakoresha muri mu byiyamamazo zashyira mu kigega kinini kugira ngo namwe abafashe kandi nabyo byanakwiye buriya kujya FPL yamamaze ijye guta ijye gukoresha aya mafaranga yose yagiye kusanya mu baturage yagomba kuyafata iti mujye mutwumvira kuri radio ibyo tuzaba kuko n'ubu ntacyo ntagishya mwiyo n'ibyo bita kampanye electorale iyi yavuga ni buriya yatangije ikigega cy'imfubyi kigega cy'abakene n'ibindi byafasha abanyarwanda kubera ko benshi bakennye bari mu nzara n'ibiki byose aya mafaranga yose zo karibira bari kumwe n'ibindi noneho rero naya mashyaka nayo bitwa ngo ni amashyaka cyangwa abantu nabyo bitekereza gutyo noneho rero arakomeza aravuga ati electorale nta usiganwa maze abaharanira kuyobora igihugu bose mu buryo bumwe bwubahiriza iringaniza ry'uburenganzira bwo kwiyamamaza icyo bita équité électorale et égalité au droit non exclusif de se porter candidat aux élections izo mpamvu muzi cyangwa izo mpamvu muzi cyangwa se ibyibanze by'ingenzi zituma haba amatora ateguwe kandi akozwe mu bwisanzure ntizubahirizwa mu mitegekere imikorere n'imyumvire bya FPR noneho rero mu kigano Kagame yagiranye n'umunyamakuru barore mu cyumweru gishize Kagame yavuze ko igituma akomeza kwiyamamaza ari ukwanga ko mu gihe yaba aretse hakiyamamaza abandi maze bagatorwa kuyobora u Rwanda byabananira maze abanyarwanda bakaza kumubaza amahoro bakaza kumubuza amahoro bamusaba ngo ni akaruke urumva ngo niyo mpamvu none si igihe atazaba hari bisaba ari ngombwa yarashaje yaragize gute nubwo ko ahubwo anahari bakaza kumubaza yenda yanabagira inama cyangwa akaba ari no kugira inama ngo kuko niba abona ari byo noneho rero mu kwirinda ngo ako kajagari Kagame yahisemo gukomeza kwiyamamaza wenyine mu rwego rwo kohereza abanyarwanda ngo batazataha igihe bamusaba kugaruka kuko kuyobora igihugu byananiye abandi iyi myumvire rero ya Kagame yonyine igaragaza ko kwirirwa ahamagarira abanyarwanda kuza mu myiyerekano ye yita kwiyamamaza ari ukubatesha igihe rwose igihe gusa icya kabiri ibihumbagiza by'abaturage bitabira imyiyerekano ya Kagame birimo ibyiciro bitandukanye hari umutwe w'intore uyu ugizwe n'urubyiruko ahanini rwagaburiwe ibinyoma by'amateka y'u Rwanda kuko rutigeze rumenya urundi Rwanda rutari uruyobowe na FPR gusa ni mugero kandi mu kuko FPR yaciye imyigishirize y'amateka muri kaminuza Faculté d'Histoire n'izindi zigenda naho ku buryo hashyizweho irerero mboneza kinyoma yiswe itorero aho usanga abantu bafite ubumenyi bugerwa ku mashyi aribo birirwa bakora icengezamatwara mpakana amateka baba bateguriwe na FPR Inkotanyi ibi bizasengurirwa mu yindi nyandiko byumvikane rero ko urwo rukiko urwo rubyiruko
ruba rwitabiriye imyiyerekano ya Kagame rwibeshya kandi rwibwira ko ruri gushyigikira gukomeza gahunda ifite aho yaba iganisha igihugu. Ahangaha rero niko wabibona abona ko ari urubyiruko bavuga ngo rwacumetswe amateka cyangwa se iki, ariko kuri njyewe hano wenda siko nababibona ku bintu byinshi. Ntago abajya hariya bose ari uko wenda baba baranacumetswe ayo mateka, sibyo? Ntago bose ariko wenda baba baracumetswe ayo mateka. Nabivuze mu buryo benshi bagenda bajya barabajyamo bahuruye, hari abajyamo bavuga bati kubera ko nanafite akazi kanaka wenda ntazanakavamo bakakanyirukanamo, hari abajyamo bavuga bati ejo bundi ntazajya kwaka n'ibiki n'ibindi, yego hari n'abajyamo baraciye mu ayo matorero, ariko abacamo muri ayo matorero bose ntabwo ariko bose baba bafite iyo myumvire ayo mateka. Abantu benshi tujye dutandukanya ibi, ntabwo baciye mu ayo matorero yitwa cyangwa se marero cyangwa ayo mayoro y'intore, ntabwo bose ariko bagira imyumvire imwe na FPR. Harimo abayitwa abayatayemera benshi tuganira pe, harimo abajyamo kubera ubwoba, harimo abajyamo guhera kugurura n'ibindi. Ntabwo bajya mu itorero ari uko batagira, kandi si uko bataba. Ninde muririmba mvuga unindera nani ngo kuba batavuga suko batagize bate uriya Jay Polly suko ntacyo babona cyangwa suko bameze gute. None rero akavuga ko hari ikindi gice cy'abatunzwe n'ubuvungukira FPR iba yatakaje hasi kubera umwijuto wo ku meza yayo no kuryana ubusambo, ariko hakagira utiyicika tukagwa hasi. Nimwibuke wa mugore wasabye Yezu ati hiriza umwana. Yezu ati ibyo kurya by'abana ntibigenewe imbwa. Uwo mugore agasubiza Yezu ati ariko databuja, imbwa nazo zitungwa n'ubuvungukira buva ku meza ya bashebuja. Hano rero ngira ngo ni igitekerezo cy'umuntu turi gusoma, turi kureba uko kiri public, kiri kuri Facebook Parente Akayezu. Iki kirero cyiciro rero kirangwamo imbwa za FPR kigizwe ahanini arabyita ko ari imbwa za FPR, ariko nuko turi gusoma. None rero abakozi bato ba leta bo mu nzego z'ibanze bahembwa intica ntikize, ariko mu rwego rwo kurengera n'utwo duke bagahitamo gushyira umudiho mu maguru bagasingiza FPR. Abo ngabo nyine ngira ngo nibyo navuze, ni nk'aho hari icyiciro avuga kigize nabande kubera utuntu twahembwa cyangwa se kurengera umushahara we, abarimu, abandi bakozi bati bitagenda gute, ariko si imbwa. Ndareka two kubita imbwa nta kwita umunyarwanda imbwa. Abacuruzi rero birirwa bagerwa bufuni na buhoro bacibwa imisoro y'umurengera n'ibindi, n'indi misanzu itagira ingano igenewe pe, ariko mu kurengera na duke bafite bakajya mu makaraza gahimbaze FPR ko ari rugira bose. Abahinzi birirwa baburabuzwa bagenerwa ingano y'ibyo batagomba kurenza mu musaruro wabo baba biyushye akuya bahingira, ariko bagahitamo kwibera nk'ejo wimye ngo babone amahoro ahinda kabiri. Indushyi zitandukanye zirirwa mu mirimo y'ubukoroni inyuranye zirya zikimara kandi zirara ziburabuzwa ziterwa hejuru ngo aha imikorere yazo irabangamira ishyirwa mu bikorwa bya gahunda za leta, ariko kugira ngo zibone bwacya kabiri zigahitamo kugendera kuri ryagi zirinda kuri mena zigira ziti umpisha ko unyanga nkaguhisha ko mbizi. Harimo muri make ibyiciro byinshi bibura ayo bicira nayo bimira bigahitamo injyana ya mbuze uko ngira dore nyine ko ubuze uko agira agwa neza. Aho ni igitekerezo tugisoma. Hari icyiciro cya gatatu uyu mwe akomeza avuga ngo kirangwamo abo nakwita ingorwa z'amateka le victime du passé. Muri bo uzasangamo abitwa abacikacumu rya genocide yakorewe abatutsi, nubwo hari utuvungukire FPR ibajugunyira bikiyongeraho guhora bibutswa ko bagiriwe iyicarubozo bitewe n'icyo barimo berandadada n'ibindi. Urwo rero bimenyetso ntashidikanywaho bigaragaza ko bo gukomeza aho ngaho tugakomeza. Noneho avuga ko uzasangamo kandi abagore benshi bahumiriza amasomo ku
bahumiriza amaso ku bugome bwere bere ikiswe iterambere ry'uruvugiro rw'umunyarwandakazi ku rugero rumwe rigaragaza bityo bigatuma hari abumva ko FPR yagirizwa ikirere yagirirwa icyizere kandi bikayibera impamvu ni impamvu nyinshi aha rero twavuga abandi barimo abana abana n'ubumuga butandukanye aho uzasanga hari uburenganzira bagejejweho batari barigeze bamenya mbere maze ibyo bikaba bibatera guhumiriza kubera niyo harimo kandi n'ibindi byiciro bitandukanye tutarondora muzajya kuri Facebook muzabona Valente aho yabyanditse ngo icyiciro cya rubanda rero rw'ingorwa aba ntibakunze kwerekanwa mu mafoto aba acaracara iyo myiyerekano yakaga aba kuba basha kubitegereza ni zangorwa ziba zashobowe zashobewe ni kwa zitangira itama zararwe urwakirunda n'ubundi uzarebe no mu mafoto n'ubundi ureba b'imbere cyane babandi bari ab'imbere baba ari beza ameze neza ngira ngo hari nuko bafite gasura akazi mwenda bahaze naho ki zararajwe urwakirunda zisohorwa mu gahato mu nzu ngo zijye kwitabira iryo iyo myiyerekano harimo n'abakora ibirometero ijana cyangwa birenga n'amaguru bashorewe na za daso n'inyarabuta hano nyine urumva niba intara prefecture yose yize uzaturuka ku nkombe yazo ngazahagera bigoranye ubwo rero niko amaduka aba yafunzwe amasoko ntarema nta nawo kwibeshya ngo ujye mu mirima arafungwa amashuri bindi n'ibindi ikiciro cy'abagashize abahagangijwe na FPR bagomba gukora byose ngo imitegekere haravuga ngo bagomba gukora byose ngo imitegekere yayo ntihungabane uzababona rwose bakora iyo bwabaga ngo imyiyerekano ya Kagame yenze neza noneho rero n'ibyiciro byinshi yagiye atanga bigiye binyuranye yakora myo nyine harimo bayishyigikira ijana ku ijana bitewe n'intebe bariho bavuga bati iyi ngiyi ntijya kuberayo ndiho kuberayo mpumeka kuberayo nubwo ariko rero hari ikintu cy'ingenzi kitibarwaho na gito dore ko FPR ubwayo ntacyo biba biyibwiye cyangwa bishishikajeho guhuruza hamwe umubare munini w'abantu mu buryo bw'ubucucikirane nyamara hatarateguwe uburyo bw'ubutabazi bw'ibanze iriya myiyerekano igwamo abantu benshi abandi bakahangirikira ibibazo by'ubuzima ibikorwa by'ubutabazi bw'ibanze ntibiteganywa ahantu hahurizwa abantu benshi hatateganijwe ibikenerwa by'amafunguro ku bafite ubuzima bubasaba kugira icyo bafata bitewe n'imiterere y'ubuzima bwabo sisa icyo kintu nicyo navuzeho abantu barahuzwa ku bwinshi bakirirwa ahantu baturutse urugendo rurerure nta mazi nta ji nta cyo kurya ntaki ntaki burya urakavuga uti aba uziko na komine burya ya kera ari nini kugira ngo umuntu ave kuri komine imwe ajye ku yindi nabwo iburyo iragoranye nkaza abantu baturutse kure ngo ari umuntu avuze ngo umuvanye mu modoka umuzanye mu modoka uragiye umujugunya we nimugoro wanze no kumucyura nta nitike afite hariho numvise niba ari ku Gisenyi ngo ari umukuru aruje ngo agiye mu modoka ntiyishyura ngo baramureba bati yewe wari wagakoze genda kubera iki kubera ko yari yaje aziko bari bumusubizeyo hariya mu byo kurukurikije abanyarwanda ko iminsi barwaye imitima barwaye indwara zigiye zinyuranye impyiko imivuduko n'ibindi bagumye kuba hariya nibura ari ikintu gisimbura gifasha ubuzima bwabo mu mibereho yabo mu bifaranga byose izo FPR ifite izo kampanye kera bajyaga bakora kampanye harimwe ndumva haraga sinzi bamwe ngo habaga arimwe ibigori ngo harimwe ngo ibiryo hasa hari abagiye bati wenda bari buduhe n'ibiryo nacyo reka tugishyiremo ati reka duhure tujyeho muri kampanye baraduha inzoga baduhe n'ibiki tumwe duhagera uvuyeyo nta n'amazi ubu ngubu ubonye ibintu ntabwo byoroshye ejo bavuyeyo nta n'amazi ariko se kuki imyiyerekano nk'iyi itagize ugize ikibazo cy'ubwiherero ahitamo hano cy'ubwiherero ho numvise ngo cyane cyane kubera umutekano hariya cy'ubwiherero ubwo numvise hari bavona nagiye barabona babajije ku byiherezo hariya ambwira ko agace yari arimo numvise n'abazungu agace yari arimo ngo hari aho bihereraga
ariko ikibazo noneho kikaba bya bindi by'imibereho kubaho bari hariya icyo bashobora kurya cyangwa iki ariko se kuki imyiyerekano nk'iyi itagize icyo inunguye ku miyoborere leta yose mu byiswe demokarasi ngo kugira ngo yemerwe mu Rwanda rw'amahanga igomba kugaragaza ko ifite legitimité populaire mu yandi magambo yiswe na yizewe yizewe na rubanda imyiyerekano ya Kagame rero ntikorwa mu nyungu z'abanyarwanda kuko bo nta burenganzira bwo kwihitiramo droit à un choix libre électoral uko babyifuza bahabwa ahubwo intego nyamukuru Kagame ashaka kwemeza amahanga ko afite ubwinshi bw'abanyarwanda bamuri inyuma ndetse banumva neza amahitamo ye arimo nayo kuba niranabi bihugu ibindi bihugu ndetse no kuvutsa ubuzima benshi mu banyarwanda iyo kandi ni nabyo binamufasha kwemeza amahanga ko bashobora gukorana amasezerano arimo nabangamira ubusugire n'inyungu z'u Rwanda urugero nko kwimurira abimukira mu Rwanda no mu gihe abanyarwanda nabo ubwabo badafite ubutaka buhagije ubu ngubu niko Valentin akomeza avuga ati ibi ngibi rero iyi lobby y'amahanga abona ko abantu buzuranye ari benshi gutyo aravuga atarizeho ko bigatuma na ya masezerano abangamira ubusugire bw'abanyarwanda nk'ibyo byabimukira n'ibiki byose bavuga bati umuntu wizeye n'abanyagihugu aravuga nti ntabwo nyerekana yaragame igamije ko ibintu nk'ibyo ndumva ibyo ngibyo tuzabi biriho kuri ntuza nako nabisomye byose ariko nacaguye muri make none rero ngira ngo ano mukiza arariko abacakara batatoyeshebuja batorandi uwo ni mukiza undi ati mu François Rejeza aravuga ati mukiza aho ubu kera barakizwa n'amaguru ari ako aho bajya ntawe wazi aragisirima erega ubimenye ko iyo ikinyamakuru icyo kinyamakuru ucisha inkuru kidafunguka mu Rwanda hano nicyo yari yarenze ni The Rwandan analiza nziza cyane mu bwishongozi yiyemeye ko akunzwe bariya abantu bazi ibyo barimo ngira ngo hano ni commentaire ahangaha hano umuhanzi Kitoko bibarwa yavuze ko nubwo atabashije kwitabira ibikorwa byo kwamamaza umukandida yavuze ko bafitanye igihango hano ngira ngo ni ibikiri kuvugwa hano mu Rwanda ngira ngo twari turi kubyerekeranye n'aya matora ari kuvugwa ahangaha hano masara ngo rero nduva yarari ngororero abaturage bo mu karere ka Ngoro bishimiye ubuyobozi mu Ngoro naho urabona ko ibintu bimeze rwose karere ka Ngororero awewe ko bateguye ibintu babateguye ubona ko rwose ni ibintu bihenze ariko abaturage aho bagiye bari uko bameze ariko ahubwo Ngororo ndabona ahubwo batageze benshi ukurikije ibyo ndi kubona Ngororo nkurikije ukuntu ndoze nuza zari zubatse cyangwa se iki nabona abaturage ahubwo hano Ngororo barumbye sinzi niba meya wa Ngororo batari buze kumutikura abaturage Ngororo hano ndabona umwanya ari munini cyane rwose ahose ni Ngororero Ngororero rwose abarwe cyane kandi wifatanyije n'umuryango wabuze uwabo FPR ngo yifatanyije n'umuryango wabuze uwabo munoza sinzi ikintu cyabaye Ngororero Ngororero angane ho muri ho hose muri kubona ubwo ngo ni Ngororero sinzi ukuntu byagenze ndabona rwose reba nka kiriya gice cyose cyo hirya no kugigeneye abantu hano naho babona ntibuzuye wenda nta mubyigano dutekereze ko ushobora kuba nta kuko nta mubyigano ushobora kuba nta muntu wahaguye ariko hano ukuntu wateguye ni umugeni koko ni umugeni ibifaranga byose nibyo mvuga nti byagombye kuba biri mu bikorwa byo gusigasira abanyarwanda biri gufasha abanyarwanda biri gushyirwa mu bigega by'abakene by'abakene abakene abatuje abatujwe mu midugudu y'icyitegererezo wa munini wo mu karere ka Nyaruguru bishimira ubuvugizi bakorewe inyemezabuguzi z'amazi bari barakoreye inyemezabuguzi z'amazi itarama bamenye ko Kagame bari bakoreye umuhanda wa Sone none babakoreye umuhanda ye
nyaruguru ndabona nantuza ibinyamakuru bya hano uyu munsi ndabona igihe dukoreye inkuru byari bitaravuga cyane ku byerekeranye n'inorobi ni nayo ubu bukwe bwa hano le parti de PLFR de cette campagne ndabona noza rwose no muri apenga ndayinatanye mwanya mukuru igihugu shyogwe ndahabona naho ni shyogwe ndabona bahageze wa bo kampanye nanone ndabona rwe byose ntago yabaye ntuza cyane ndabona kampanye yanone ntago sinzi ukuntu byagenze hariya mu gice cya Ngororero nta wamenya ukuntu byagenze ariko ndabona ko iki cya Ngororero ntago ndi kubonamo ibintu byinshi cyane bidasanzwe bo nuko rero ngira ngo turaganiriye tuzongera twiganiraga twigarukira kuri ntuza kubiri kuvugwa ariko tunagaruka no kubitekerezo by'abantu bigiye binyuranye ariko icyo mvuga ngo amatora abantu banyotewe bazayabona byanze bikunze azaboneka igihe kizagera aboneke kwiyamamaza kugende neza n'abari kwiyamamaza ngira ngo barabise nane barindiro ni mwizerwa Silva is the peace mbere kuri Kigali mu Rwanda Kigali nakagaruka ciao.